Murashize ngeze ku rubuga rwa YouTube, nongeye kubaha ikaze kandi nkomeje kubashimira mwe mwakanze kuri subscribe mugasangiza video zanjye na bagenzi banyu. Nawe utarakanda kuri subscribe, mukomeze munere inkunga n'ingufu zo gukomeza uru rubuga rwanjye rwa YouTube. Ukande kuri subscribe, comment, like and share. Kandi kugira ngo video zanjye ntizigucike, ntiwibagirwe gukanda kuri ka kazogera kugira ngo uko nshizeho video nshyashya ube mu ba mbere bazibona. Video y'uyu munsi ni siporo yo kugabanya inda yo hasi. Ni benshi muri twe bafite icyo kibazo, nanjye mbarimo. Niba utazi gukora siporo yo kugabanya inda, musubire muri video zanjye. Hari video nashyizeho y'abantu bagitangira. Ntavuze byinshi, reka dutangire. Iyi siporo ya mbere, wicare ku musambi cyangwa kuri igiti, icyo ufite cyose mu rugo, ushyire amaboko hasi, wegamire inkokora, ukomeze mu nda, uzamure amaguru yombi, ugende uyakubanya. Urajya muri plank position, komeza mu nda, uzana akaguru, ugerageza kugasangisha inkokora. Usubira muri ya position ya sport twakoze mbere, ukomeze mu nda, uzamure amaguru, uyarambure, ujyane kamwe ukamanura, uzamura, umanura.
iyi siporo ikurikira biryama hasi uzamure ikibuno nkaho ugiye gukora siporo z'ikibuno ukomeze mu nda amaguru ahinnye urambure akaguru kamwe ukazamura umanura usubire muri plank position sinzi ukuntu nayisobanura mu kinyarwanda ushyira amaboko hasi ukomeze mu nda ufata akaguru ukagera ku ruhande ukagarura ku ruhande ukagarura siporo z'uyu munsi uzikoze mu buryo bukwiye ugakomeza mu nda bitewe n'ukuntu ushaka kubona resultat vuba ushaka kuzikora umwanya muremure ugushobokeye cyangwa inshuro zose zigushobokeye ku munsi ariko nk'uko mbara mbivuga 80% yo kugabanya mu nda cyangwa kugabanya ibiro biterwa n'imirire nizere ko iyi video hari ikibafasha kandi niwibagirwe kanda subscribe like and share naho utaha bizu